gusubiza inyuma ibya kera aba ari amateka, ariko ngereranywa no kujya mu bwiherero ukabasha kujya gushaka ya myanda yagiye muri fosse optique, donc ntabwo ayibona. Igikomere kidakira cyora kibabaza, uvuga ngo n'akantu gato yo gakozeho usubira handi muri rwa bubabara, ariko iyo kize iyo nkovu isigaye ntibabaza. Oya rwose inkovu ntibabaza, ahubwo inkovu isigara ari amateka, uvuga ati inkovu ndayibona kugira ngo ntazongera gusubira hahandi. Nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kuzava he gutaba. Twongeye kubashimira bakunzi ba Ukwezi TV, inshuti zacu zidukurikiye ziri hirya no hino mu gihugu, zidukurikiye ziri hirya no hino ku isi, ku migabane no mu bihugu bitandukanye. Tubashimira yuko mukomeza kubana natwe ndetse no kuduha inama n'ibitekerezo bituma turushaho kubaha amakuru n'ibiganiro bibanyura. Uyu munsi turi kumwe n'umuntu ushaka kubaha wenda niba utasanzwe ujya umubona, ariko ijwi rye naza no kuvuga muraza guhita mu mwibuka. Tumuzi cyane mu biganiro byo kuramya no guhimbaza Imana kwera mu myaka yatambutse cyane. Ndagira ngo wenda aze gutangira twibwire n'ijwi naza kuri kuvuga muraza kutamwumva umuntu turi kumwe uyu munsi. Murakoze cyane, nitwa Eddy Kamoso, nkaba ndi umunyamakuru wa Yesu, nkaba ndi n'umuririmbyi uvuga ubutumwa bwiza bw'Imana. Eddy Kamoso, abantu bakurikiye ikiganiro cyo ku cyumweru kuri Radio 10 mu myaka yashize bagikumbuye, twarakushatse kubera ko wakoze akazi k'itangazamakuru mu Rwanda kujya n'ugakora hanze, hari abantu bakubuze. Nicyo bababwira Eddy Kamoso uyu munsi, Eddy Kamoso bazi wa kera wenda itandukaniro riri hehe? Eddy Kamoso wa kera na Eddy Kamoso ubu baratandukanye, kuko Eddy Kamoso wa kera yari Eddy Kamoso umusore, Eddy Kamoso wakundaga cyane ko akora ibintu nyine bibasha kugaragara no mu maso y'abantu ko byatotse neza, ariko atandukanye na Eddy Kamoso ubu uri humble, uciye bugufi, uzi icyo gukora, uri gutegura ejo hazaza, yaba mu muryango cyangwa se mu muryango wanjye cyangwa se n'ahandi mu buryo mu itorero. So nkaba rero mbubwira Eddy Kamoso uno Eddy Kamoso wize ufite experience mu buryo mu buzima no mu murimo w'Imana, kandi wabashije guhura n'abantu babajyanama nabo bafite experience kandi babitorejwe, babashe kumpugura cyane nk'abantu bishimira Imana. Eddy Kamoso nkuko nabivuze yuko ari ikintu amaze udahari, hari amakuru menshi yagiye avugwa, rimwe na rimwe ugasanga nyir'ubwite ntahari kugira ngo abantu bamenye ukuri kwabyo. Uvuze ibyuko Eddy Kamoso bari bazi kera ari Eddy Kamoso w'umusore, mpita nibuka byigeze kuvugwa Eddy Kamoso n'umugore yakoze ibi. Uravuga uti nagize experience y'ubuzima, ariko se wabyitwaye mute bya bintu byavuzwe, wabihagaze mute we ku giti cyawe? Nuko nyine utabaye direct ni ikibazo cyabayeho gutandukana n'umugore, kandi simba nifuza gusubira mu ibyo twapfuye, kuko ni ibintu byabaye kera, byararangiye. Buri muntu afite ubuzima bwe, afite urugo rwe, nanjye mfite urugo rwanjye. Yego birababaza kuba buri umuntu nyine ufasha abantu, kandi icyo kintu ufashamo abantu wowe noneho kikagukubita, ariko byarangoye kubyakira. Ni ibintu byangoye kubyakira kugira ngo ubashe kubyakira, wongere wiyubake, wongere we mwiza. Niyo mpamvu nakubwiye, ndavuga ni iyo ntaza kuba narahuye n'abakozi b'Imana bamba hafi, icyo ndavuga nahuye n'abakozi b'Imana muri Ingiro Ministries, rero baramfashije, kuko iyo aza kuba ntarahuye nabo hari undi Eddy Kamoso mubona noneho donc uri mu bindi, waba uri mu bindi, kuko ni ikibazo cyasa nkaho cyahungabanyije ubuzima bwanjye. Ariko mpuye nabo bakozi b'Imana bangira inama,
baramfasha, baransengera, bansubiza mu mbaraga z'amasengesho kugeza ubwo niyumva yuko ngomba guhagarara, donc numva izindi mbaraga z'Imana, donc nabaye restaurer bifashwe n'abo bakozi b'Imana. So ibyo rero urumva ni ibintu nkoze kuvuga, ndavuga ni gusubiza inyuma ibya kera aba ari amateka, ariko ngereranywa no kujya mu bwiherero ukabasha kujya gushaka ya myanda yagiye muri fosse optique, donc ntabwo ayibona. So Yesu rero yaranyogeje, ndabishimira Imana ko twese natugiriye neza, twese dufite famille, mfite abana babiri, mfite umugore, mfite n'abana babiri, Israel na Azriel, hanyuma naboneho yaba nawe uwo twari twarashakanye nawe afite umugabo, afite n'umwana, donc dufite ubuzima bwiza kandi twumva aricyo kintu kidushimishije, ku buryo nta n'umwe uvuga ngo afite inzika cyangwa se hari n'uzahoya. Imana twese yaratubohoye, genda bohotse nawe arabohotse. So niyo hariho mu kanya ari umunyamakuru nabwiye, ndabwa nimba hari ikintu kibabaza ni kugira igikomere kidakira. Igikomere kidakira kiura kibabaza, uvuga ngo n'akantu gato iyo gakozeho usubira handi muri rwabo babara, ariko iyo kize iyo nkovu isigaye ntibabaza. Oya rwose inkovu ntibabaza, ahubwo inkovu isigara ari amateka, uvuga ati inkovu ndayibona kugira ngo ntazongera gusubira hahandi. Niyo mpamvu rero kenshi usanga inkovu isigara kugira ngo ijye kwibutsa nimba warakubaganye, wibuke ko wigize gukomereka kuri icyo kibazo. Nibyo rero ndashimira Imana cyane ko Imana yambohoye, kandi numva ndi mu mavuta y'Imana, ndi mu buntu bw'Imana, nzi icyo gukora. Nzi ahantu hari umutego ntatari umutego, Imana yagiye imishurira. Byatumye niga nkamenya umukunzi n'utari umukunzi, kandi nkamenya ukuntu bose nshobora kubafata bitandukanye na kera. Ukuntu mu rugo hariho abantu banyitaga, bari baramisa amazina abiri, rimwe gitwengera barozi abandi bakanyita kirihahira. Gitwengera barozi ko nasekeraga umuntu uwo ari we wese, donc simbashe kumenya ko uyu muntu ashobora kuza mu bugingo bwanjye afite imigambi mibi yo kungusha mu mutego. Ngira ngo wowe uri kubyumva neza. So ariko rero experience nagize maze kwiga, maze gutozwa n'abo bantu, donc naje kubona yuko hari amakosa menshi cyane nagiye nkora, donc ikosa bitandukanye n'icyaha, sibyo? Ariko hari amakosa menshi nagiye nkora, yaba mu buririmbyi ukitwara nk'umustar, rimwe na rimwe ukibagirwa yuko wowe urumeze nka ya ndogobe yahetse Yesu. Buriya urumva nagiye mbona ko hari ibintu byinshi cyane, yaba mu bitaramo, yaba mu biki, donc biza kugera igihe winjira mu buzima bw'igistar, aho rero niho usanga umuntu yagiye ahuramo n'imitego itandukanye. Ariko maze gutozwa n'abakozi b'Imana, nabonye yuko ni nanabisabiye imbabazi kuri utwo twerere twagiye tubaho. Donc ibintu byagiye, kandi n'abandi benshi bataragira amahirwe yo guhura n'abantu nkabo nabuhe nabo, n'abandi bakozi b'Imana ubu bashobora kuba babushe. Hari abantu bari kugenda buraza, hari abantu bari kugenda barapfuye, kuko genda byibuka, ndabizi neza yuko hari ukuntu ugenda ukabona umuntu araje uri star, ariko hari ibibazo bikurenze nawe ubwo udafite umuntu ushobora kugenda kubwira, kuko biragoye cyane umuntu kukwakira uvuga ati Kamoso, ubu se ibintu aje kumbwira, donc nibyo cyangwa si byo? Kuko ndashaka kubwiza ukuri ko nagiye mpura n'abakozi b'Imana benshi, ko akunda abantu baza, hariyo benshi bagiye baza kundeba bakambwira ibibazo byabo nkabisengera bikaguma muri jye, simbashe kubisohora hanze. Icyaha icyo ari cyo cyose uko cyakorwa, uko kimeze ko ariko kose, kirababarirwa, kandi Imana igira ubuntu bwinshi. Hanyuma
ngewe n'ibintu byagiye bikomeretsa cyane, navuga ngo shimira cyane Ingiro Ministries bamfashije, ni ukuntu ntigeze mpura n'umuntu ushobora kubwira ikibazo cyanjye ngo agihe agaciro. Donc umuntu ubwira n'uwo nabwiye ubwa mbere ikibazo cyanjye, donc ni nawe wagiye donc akagenda noneho abivuga mu bantu. Umuntu wumva wizeye ukamubwira ikibazo cyawe, ikibazo ufite, intege nke zawe ufite, ko ni bisanzwe ku mwana w'umuntu ushaka kugira intege nke, uvuga ati sigaye numva vraiment gusenga byarananiye. Ejo kagenda akavuga ati wapi uriya wapi nta mavuta kandi biratandukanye. Donc ibyo bintu byose byabagiye bamfasha kubohoka no kwibagirwa bashobora kuba barancubise mu bisebe. Rero nkaba mbishimira Imana cyane, niyo mpamvu mwabonye mari imyaka 5 yose ntuje ntekereza, ndavuga ni Mana uranshaka he, kuko wongeye kungira mushya, unshaka mu biki? Nkagenda ngerageza ibintu byose, hari n'ibyo nagiye nkora bikanga pe, nkanja muri business ariko nkabona Imana ikabisenya ku kanya, igahita ibisenya rwose. Edi, uriya kujya i Burundi, wagiye i Burundi wenda bagira ngo uhunge ibyo bintu byose, uruvugo n'iki, cyangwa wabonaga wenda iyo destination ariho ubona ubuzima buryoshye kurutaho, byari yifashe gute kugira ngo ufate icyemezo cyo kujya gukorera i Burundi? Kujya gukora i Burundi sinkunda kubesha mu bisanzwe, nkuko nabibabwiye, nari muri stress nyinshi cyane, nari muri stress, urugo rwari rumaze gusenyuka, ibintu bimeze nabi. No muri 2008 nari maze umwaka wose nkora ibitaramo, kandi urabizi uri kuri pressure ya company. Nari mfite company ya sponsorije ama concert yanjye, ari Coca-Cola, BRD n'izindi company zitandukanye. Donc nagomba gukora cyane kugira ngo ntakoze isoni izo company, kandi ndashimira Imana ko byagenze uko. Ariko muri zo stress hajyamo n'iby'urugo no bitagenze neza. Nkunze no nibyo rero navugaga, ndavuga ni iyo udahagaze neza hari igihe ufata ibyemezo bitavuye ku Mana. So aho rero urumva, urabizi itangazamakuru ukundwa na benshi, muri abo benshi baza bagusekera, kandi ntushobora kumenya uyagusekeye ashaka iki. So aho rero niyo nkunze kuvuga, ndavuga ni nibyo bihe byabayeho bibi mu buzima bwanjye, kuko ni ikintu nahushije mu buzima bwanjye. Donc Satani ashaka kunyambura umugisha wanjye, ashaka ko andimbura njyane kuzimu biciye mu rugo, kuko yabonaga ari cyo kintu nkeneye icyo gihe. I Burundi, ugera i Burundi wagiye uteganya ko uzakomeza nshaka kuruhuka, ko nari ndagize ibitaramo, nangije gukora ubukwe, nagomba kujya kuruhuka, ariko mbigiriwemo inama n'umuntu. Muri make ukuntu byagenze, navuye mu rugo mfite imodoka, ngera kuri rompo kuri Centenary House, nzunguruka rompo nka 4 inshuro enye cyangwa inshuro 8 gutya. Umupolisi wari uhagaze arambona, ku buryo rwose bisa nkaho nari kubera stress nyinshi, arampagarika, arambwira ati ushobora kuva muri iyo modoka cyangwa ugahamagara umugore akaza gufata imodoka. Mu mwanya tukivugana, haje umugabo witwa Faustin, bakuze kwitwa mu Crunch, yakoraga kuri Blues, yarimo kunywa icyayara kuri Blues Coffee. Arambwira ati Kamoso, ufite stress nyinshi kandi turabyumva, nakugira inama yo kuba ugiye ahantu uruhuke, ubanze utekereze, wumve ko ubuzima bugarutse. So mu kugira hariya rero ni nawe ndabyuka ko yavuze ati wowe amafaranga wari kuri itike byo ndayakwishyura, ngushyiro na hotel rwose iminsi nkingahe, ngushakira ahantu uba iminsi aho niyo nageze rero, kuko yahamagaye umugabo wari uyoboye radio icyo gihe yitwa Bonesha, aravuga ati hari umuntu uje uvuye mu Rwanda, ni umuprofessionnel mu bijyanye n'amaradiyo, itangazamakuru n'ibintu bijyanye no kwamamaza, numva mwakorana. Niyo twageze yari nitwumvikana, ariko
nkora interview ku maradiyo niho benshi bamenye ko ngeze mu Burundi. Yeah. Byari bimeze gute audience yo mu Burundi yakwakiriye gute? Hagiye havuga ibintu byinshi ngo Eddy Kamoso Burundi haramuhiriye, ngasanga na Perezida Nkurunziza, byo byifashe gute? Birandenga kuko narahageze audience uko nabivuze yuko nahageze ubwa mbere. Interview ya mbere nakoze kuri radio ni naho hantu twahuriye na First Lady. Donc urumva iyo wakiriwe n'umubyeyi nuko ngo wakiriye n'igihugu cyose. Niho nakiriye telefone na mugenzi wanjye twari turi kumwe ndi muri interview. Ahamagara uwo mugenzi wanjye, shaka nimero aramuhamagara uko yumvise umushimira kuri radio. None uwo mugenzi wanjye we bari basanzwe baziranye, noneho aramubwira ngo ndashaka kuvugana n'umukozi w'Imana. Niyo yaje, yari umugore wa Perezida, yari umugore wa Perezida. Aramuhamagara aravuga ati mpa telefone tuvugane. Niyo yanyakiriye rero, aravuga ati kaze mu gihugu cy'u Burundi umukozi w'Imana Kamoso, twari dusanzwe tukumva mu biganiro byo guhimbaza Imana, kuko icyo bavuga ati Ngozi, Kayanza, Muyinga, Gitega bari basanzwe banyumva mu biganiro kuri Radio 10. Aramuhamagara uwo munsi arambwira ati witegure utubere umugisha, niba bitwemereye udusure mu rugo, tufite amasengesho y'umuryango. Ati sawa. Ko niko nagenda itegura nimero za telefone yo mu chef protocole witwa Jeannette, tinurangiza umuhamagare baze bagufate. Uko niko nagiye nakirwa n'umutima mwiza, u Burundi bunyakira neza. Nokuri twagize ibihe byiza. Ni naho hantu bwa mbere muri ayo masengesho nabo bwari bwa mbere muhura na President Nkurunziza. Yadusanzemo hari nka 5:05 n'igice dukomeza gusenga kugeza mu 10:00. Niho First Lady rero yahise ati dufite urusengero aho dusengera, tubaruzo twigisha uyu munsi. Niyo nagiye ndigisha mpita nkomeza ari cyumweru cyose nkora semina. Rero nakirwa neza ntaranajya no kuri radio, ariko nyuma naje kujya kuri radio yitwa Radio Vyizigiro, nkora ikiganiro imbaraga mu guhimbaza. Kirakirwa neza cyane. Njya nibuka ukuntu umuntu yambwiye, arambwira ati Kamoso, ati ntutekereze kuko wakunze mu Rwanda ariko Abarundi bagukunda, kuko Abarundi ngo barafunze cyane. Ati urumva nta Murundi akubwira ngo aragukunda, akoresha ibikorwa. Arashaka no kuguha imodoka, ashobora kuguha ikintu, ariko kugira ngo yature ko agukunda ngo biragoye. Ariko ndibuka njya kuri Radio Vyizigiro umunsi wa mbere nakiriwe n'umuntu uvuye Ingozi, aravuga ngo Kamoso twarangije ikiganiro ari jambo ndagukunda, turagukunda Kamoso, ndagukunda Kamoso, ndagukunda. Bituma nibagirwa na stress nari mfite. Ibyo byose iyo mbyibutse mbona ko Imana igira neza. Uko niko rero byagenze. Nkomeza gukora, nza gukora no kuri Radio Rema na television, muri kiganiro cyitwa Inanga ya Dawidi. Ariko hagati mbere ko njya kuri Rema, uko nageze kuri Rema, narifite mu boss witwa Jeff Gasana, twari dusanzwe dukorana kuri Radio 10, ariko afite company yitwa SMS Media, ngira ngo murayizi. Yafunguye ishami hariya. Yumvise ko ndi hariya, aravuga ati nubundi twakomeza gukorana nkuko twakorana mu biganiro bya kuri Radio 10. Amakontra aravuga ati ariko iriya radio ni ya Gikristo gusa, reka ngura umwanya ku yindi radio, noneho ujye present icyo kiganiro SMS Media iguhembe. Noneho ababwira wari ushinzwe communication witwa Andromac, andi ati hamagara Kamoso muvugane, mukorana amasezerano vuba ejo azatangira akazi. Nuko niko nagiye rero kuri radio, yari kiri Radio Rema, ndakora ikiganiro cyitwa Nezerwa na SMS Media. Nyuma nza gukorera imbaraga mu guhimbaza kuri radio. Noneho kuri television nari maze gufungura nkora Inanga ya Dawidi. Nuko noneho Imana yanza muri izina mu buryo budasanzwe. Ariko hagati aho nagendaga nkora ibiterane yitwa Uburundi mu biganza by'Imana. Aho rero niho benshi bagiye bavuga, abanyamakuru bavuga ati Kamoso sinzi yabaye mu politicien, asiga akora muri gouvernement y'u Burundi. Ariko ntabwo ari byo kuko ntabwo ndi umupoliticien, nta politique nigeze nkora, kuko nakoraga nkoresha impano yanjye.
mvuga ubutumwa, nari umuvugabutumwa, kandi umuvugabutumwa ajya ahantu hose ashaka. Kandi nabwo nabaga ndi hariya, ndashimira Imana yuko nifashe neza ku buryo nta muntu ufitanye nawe ikibazo. Ntabwo nigeze ngaragaza u Rwanda nabi. Toko abandi ujya mu kindi gihugu ugashaka kuvuga nabi igihugu cyawe, ariko naho nabaga ndi hariya sinaburaga kuvuga igihugu cyanjye neza, cyangwa ngo nigirishe ntari cyangwa mpishe ko ndi umunyarwanda, kuko n'ibiganiro nabikoraga mu kinyarwanda. Ariko nyuma y'amezi nk'abiri cyangwa 3 ndi gukora, naje kuvuga ikirundi neza, nkakora n'ama article mu kirundi. Imana iramfasha. So nakundaga no kubwira n'abanyarwanda bari hariya, ndavuga nti nimba uri umunyarwanda uri hano mu Burundi, ntabwo ari byiza yuko wibagirwa igihugu cyawe. Nuko ngo ugomba kugerageza ambasade ikakumenya, ambasade ikakumenya, ikamenya ko hari ushobora kurwara, ushobora guhura n'ikibazo, ariko ukagerageza byibura kugira carte consulaire. So ibyo byose ni ibintu navuga nirinze kugaragaza igihugu cyanjye nabi. Donc nkagerageza kuba inyangamugayo, kuko iyo unza gukora amanyanga i Burundi ntabwo ari Kamoso ari kugaragara nabi, yari kuvuga ngo n'u Rwanda n'umunyarwanda, bikagaragaza nko abanyarwanda bose ari babi. Ariko ndashimira Imana ko no muri ibyo byose Imana yangiriye neza, kugeza mvuyeyo muri izi mvururu zari ziriyo, kandi na madamu wanjye yaratwite. Ahantu twabaga, quartier twabagamo ni quartier yabaga irimo amasasu menshi. So ariko nkabashimira Imana cyane no kubwa leta yacu ko malgré ibibazo twagiyemo, uko uburyo twaje bagiye badufasha kongera kwiyubaka. Nibyo ndakuta nkubaza ko umuntu yibishe 6 wari ufite yakumva uburyo ibintu byose bikoraga bikagenda neza, ukunzwe mu Burundi, byumvikana ko n'agafaranga kabonekaga, kugira ngo uzagaruke mu Rwanda byari ubushake bwawe, byagushaka gutaha gusa, cyangwa hajemo ibibazo bituma wenda, kuko tuzi ko u Rwanda n'u Burundi byagiranye ibibazo, hari uruhare byagize mu gutuma ugaruka mu Rwanda? Ariko jewe uko bimeze, nari mfite gahunda no kuza mu kwezi kwa 12, kuko madame yari afite gahunda yo kubyara, yari afite inda y'amezi 8. Donc nifuzaga ko yaza kubyarira ahantu mu Rwanda. Hahita haza ari ibyo bibazo bya manifestation. Kandi sinumva icyo gihe nta n'ibibazo numva byari bihari ku giti cyanjye. Nge nta bibazo byari bihari, ntabyo, kuko hariho manifestation, kandi ibyo bibazo byari byo Barundi hagati yabo, ntabwo byari ibibazo by'abanyarwanda abanyarwanda, byari ibibazo by'u Rwanda n'u Burundi. Kuko ndabyuka ko icyo gihe ari ishashize nk'amezi 6, Perezida wa Repubulika yari yaje iyo ngiyo, kandi tukumva turabyishimiye. Ni muri ibyo bihe ndabyuka ko twari twateguye ntuza agaciro, abanyarwanda twarahuye turategura, tubona nta kibazo cyari gihari rwose, kuvuga ngo hari ikibazo cyari cyatumye gishobora gutuma nagira impungenge. Kuza rero nabonaga n'ubundi nta kazi mfite, radio nakoreragaho zose bari bazitwitse, donc niyo company yari yahagaze, nari gusigara nkora iki? Donc nagomba kuza kuya madama, byari umutekano, kandi byarashimishije n'ukuntu nakiriwe. Madama basha kubyara neza, kandi kugeza kuri umunota nagize aha mfungura company ibyo kwamamaza, ndi adapta nk'umunyarwanda, ndi wacu nta kibazo. So niyo mpamvu rero nkunze kubwira abantu, uri umunyarwanda ntabwo ari byiza kuva ahantu wanduranyije, kuko iwanyu ni iwanyu. Ugarutse mu Rwanda ugiye kugira na wenda communication n'abarundi, kuko byo byose hari amaradiyo yongera afungura, amwe muri ayo ngabo yari yatwitswe n'ubundi yarongera atangira gukora. Ntabwo wongeye kujya en contact n'abarundi bifuzaga yuko wasubira gukora ibiganiro wakoraga? Bon, urumva abantu ari inshuti zawe ntabwo uca contact, kuko guca contact n'abantu abanyamakuru bo bisanzwe rwose turavugana mu bisanzwe z'amakuru menshi, ariko
nageze aha mfungura company iyo ibintu bijyanye no kwamamaza, donc nongeye kwiyadapta nsubira mu bintu byo kwiyamamaza. Kandi urumva hariya ntabwo amaradiyo yahise akora ngo habeho kongera gukora ngo umuntu yongera akore bya bindi umuntu yari asanzwe akora, ariko numvise ibyiza ari uko naguma aha, kuko abantu benshi bagiye babyifuza bagati Kamoso udufashe usubire mu mbaraga mu guhimbaza, turagushaka kuri mikoro, najya no mu biganiro ugasanga abantu benshi barabisaba. So iyo umukunzi wagusabye ikintu nta kintu ukora, kandi ashimira Imana yuko ibyo basabye byaratunganye. Perezida Nkurunziza ndetse n'umufasha we mwajyaga musengana nk'uko nawe bitubwiye uti twagiranye ibihe byiza mu materaniro atandukanye, wumvise inkuru z'uburyo mwabanye? So utababara waba utari umuntu waba utari umuntu, kuko uko biri kose iyo ubuze umuntu mwigize kubana, mwigize kugirana tuvuye n'umunota umwe cyangwa se no kuri telefone, urababara nta kundi wabigenza, nuzi ko udashobora kumugarura, ariko urababara kameme niyo wabuze nk'umuntu mwigize kugirana ibihe byo gusenga. Ntabwo wenda kera yobonaga twega tubana inaha amafoto n'amavideo uburyo yasengaga, mudu ya famille presidentielle mu Burundi mu bihe by'amasengesho, kugira ngo ihure n'umuntu umutekano wakajijwe ku bakuru b'ibihugu, byabaga bimeze gute? Subiramo. Umutekano w'umukuru w'igihugu kubihuza na mudu twabonaga ye gusenga yo kwirekura mu rusengero no mu materaniro, byabaga byifashe gute? Iki kibazo gihe nigeze kukibazaho cyane, ariko bafite ukuntu nyine babigenzaga ku buryo wabaga yagiye tubunye nko mu giterane, nta muntu babuzaga kujya ahantu bari gusengera rwose, ko yabaga ari igiterane cy'abantu bose, nta muntu babuzaga, kereka ayo baga waha invitation wicara hafi ye. Icyo gihe ntago wagenda udafite invitation kameme. Ngira ngo ni nawo mpamvu abantu benshi bagiye bati kuki Kamoso ubona abayicaye hariya, kuki ubona abaririmba, kuki ubona ari atanga ama interview. So nubwo buntu gihe nagiriwe, kandi nubwo bya binakubwiye nimba narabashije gukora ibintu nk'ibyo no kwegera hariya, nuko nihesheje agaciro, nagerageza kwihesha agaciro nkakora ibintu biri professionnel kugira ngo ntisebya n'igihugu cyanjye. So urumva rero ku bijyanye n'umutekano niyo bafite ukuntu bagiye babipanga, uko guhamagarwa nahamagarwa ari uko mfite icyo ngiye gukora mu bijyanye na media yanjye, mu bijyanye n'akazi nakoraga cya documentaire cyangwa se gukora kuri radio. Hanyuma rero tugenda tugana ku musozo, uti abakunzi bajya kumuza kunsaba ngo baranshaka mu mbaraga mu guhimbaza, hanyuma wowe igisubizo kuri bo kikabikihe? Ni nkuko nabibabwiye, twari tumaze iminsi turi mu ivugabutumwa, tujya kuri terrain, nkuko nababwiye ko nahuye na Ingiro Ministries, nibo bantuje bambaye hafi bakanyigisha uburyo bwo gukorera Imana, kunyumvisha yuko kunyigisha ko gukorera Imana atari gusa kujya mu bitaramo ukaza wambaye imyenda cyangwa se ukamanuka hariya mu kirere n'imyotsi myinshi, niyo twimba ko ari gukorera Imana, cyangwa ukajya kuri stage na moto, donc kugira ngo wemeze uvuga ati na performance neza, ariko banyigishije gukorera Imana ko ari guca bugufi, kandi banyigisha intego yuko ari uguhindura abantu kuba bigishwa ba Yesu, atari ukubaririmbira gusa cyangwa se kubabwira basimbuke, kubabwira bahaguruke bagira iki. Turi kugenda rero kuri terrain, ko twagendanye nabo cyane, nkabona ukuntu bakorera Imana, bahindura ubuzima bw'abantu. Kwanza bahindura Imana irabafasha ugahinduka mu mitekerereze, mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka. Donc ibyo rero nibyo byatumye ndushaho gushimira Imana ku bw'ibyo, yuko aho twajyaga tujyana, kuko bo ntabwo bavuga ngo bakora ibiterane ngo bainstaye amatara, baragenda bakakubwiriza, amara kukubwiriza bakagutoza, bakaguhindurira umugisha wa Yesu,
nawe ukagenda ukigisha uwundi umwe ku wundi kugira ngo abantu benshi bamenye Yesu. So ibyo rero nibyo byatumye ndushaho kumenya uburyo bwo gukorera Imana. Abantu rero nabo aho twagiye tujya bajyose Kamoso watubara ukasubira kuri radio. Aba rero nibo bavuga bati ejo bundi nibwo babonye none comment zibaye nyinshi yaho ngiye gukora interview abanyarwanda base watubabariye habuze iki. Nabo rero baravuga bati ko dusanzwe dufite ibiganiro reka noneho imbaraga mu guhimbaza twebwe twishyure radio noneho ukora icyo kiganiro imbaraga mu guhimbaza. Noneho ndababwira ni rero ngewe hari radio rwose hari urumva ahantu wakoze ubu hazi neza, inzu wabayemo ubu yizi neza. Ndavuga rye numva nta handi iyo minota 30 reka tuyishyire kuri Radio 10. Ngende mbasabe tuyishyire kuri Radio 10. Umva bavuga ubutumwa ku Radio Muco, Keti Radio, ariko noneho nibwo nagiye mvugana yuko nahamagaye mugabo Jerome. Ndavuga ni sasa hari abakozi b'Imana turi kumwe barashaka kugura iminota 30 bajye bavuga ubutumwa kandi niginsha nzajya nyobora icyo kiganiro. Ngo ahubwo icyo kiganiro cyitwa imbaraga mu guhimbaza. Nuko byagenze kuri imbaraga mu guhimbaza hari iminota 30 y'ijambo ry'Imana, imbaraga mu ijambo. Nibo rero twatangiye ejo, ariko ndashaka kukumenyesha neza yuko natanze telefone y'umukozi w'Imana wabwirije ejo. Niwe waguha ubuhamya abantu kugeza kuri uyu munota abantu bari kwakira Yesu. Sindamenya umubare ariko ejo byageze nimugora ngira ngo hari nk'abantu 10 na bangahe 14 bari kwakira Yesu. Hari abandi bari bafite ibibazo bitandukanye mu ngo zabo babohotse kugeza kuri uyu munota. Numva ari ibintu nshimiye Imana cyane kandi nawe mbasabira umugisha kuko ku munsi w'ejo ikiganiro cya mbere kuri radio abantu bamaze kwakira Yesu, bamaze guhindura ubuzima. Numva mbishimiye Imana. So imbaraga mu guhimbaza igarutse mu yandi mavuta. Wa Kamoso watojwe, Kamoso uciye bugufi atari Kamoso w'umustar, oya Kamoso uciye bugufi. Ikindi kandi ni Kamoso watojwe kuba umwana w'Imana cyane kurusha kuba umukozi w'Imana. Kuko umukozi w'Imana uri umukozi ahantu urirukana bagwana miza pied cyangwa wagira ikosa bakagukata umushahara, ariko uri umwana uguma uri umwana mu rugo. So nigishijwe yuko ndi umwana mu rugo kwa data, ndi umwana w'Imana. Umwana nawe byagenda gute agomba rwose kuba hafi y'umubyeyi. Banyigisha ukuntu umubyeyi, donc umubyeyi naho umwana yakwituma muri Pampers, umubyeyi ntabwo bagira bwo gufata iyo Pampers akongera akakoza akokamba ikindi Pampers. Donc ni Kamoso wundi mushya. Sindi marayika ariko ndi gusaba Imana kugira ngo ubwo buntu nagira ubwo guhura nabo bakozi b'Imana icyo nababonyeho uko bagenda bahindura ubuzima bw'abantu. Donc wari hasi cyane bakakuzamura bakongera bakakugira umuntu mu bitekerezo mu buryo bwari bwo bwose, yaba business yaba barakutoza ukuntu ushobora kongera kuba umuntu nawe warahombye. Hari ukuntu ushobora gutangira nawe watangira zero, bakwigisha ukuntu n'inyuma ya zero Imana irakora. Ngo ubuhamya mu by'ukuri umukozi w'Imana Theoria wabwirije ejo mu kiganiro imbaraga mu guhimbaza niwe twavuganye ejo bundi. Arambwira ati ariko ngo ni byiza mu buzima kuzajya ukora budget. Donc nta bantu nyine bakora kuri gahunda rwose, kuzajya ukora budget ukamenya amafaranga udepansa nangahe. None ndavuga ni umuntu kubaza gutya ni kubera icyo urabizi ko dukorera amafaranga ugira gutyo ukakora miliyoni 5 ugakora miliyoni 2 ugakora ngahe, ariko ntubashe kumenya amafaranga ukoresha. Noneho duhuye ndavuga ni kucyombajije gutyo ndayikora. None turicara na madame turakora bije, ariko ikintu nakuyemo cyanyigishije
nabonye ukuntu Imana ari umugiraneza, ukareba ibintu uba ukeneye ukuntu bingana n'amafaranga ukoresha, ndavuga ni burya uzi ko Imana ikomeye. Ibi bintu byose tubayeho dukoresha amafaranga angana gutya mu rugo, niyo navuga ati umukozi w'Imana, Imana iguha umugisha. Donc bitumye menya amafaranga. Donc umbajije ati Kamoso kugeza kuri umunota ubuzima bwawe ku kwezi nangahe, famille beho, inzu, minerval, ibyo kurya, dépenses z'umugore, communication, ibyo byose iyo nza guhura nabo kuva kera, ndi mu baririmbyi, ntago mbivuze mu rwego kuyemera, ariko ndi mu baririmbyi bagize favor muri iki gihugu rwose yo kubona amafaranga menshi pe no kwizerwa na company. Kandi ndashima Imana ko na company namamaje kugeza kuri umuntu ziracyahagaze, zimeze neza ku buryo niyo ngiyemo sinirwa nisobanura. Iyo nza kugira amahirwe yo guhura n'aba bantu, ntago nari kubita shit, mbageze ku rwego rukomeye cyane. So ibyo kuntoza ibyo nabwo ni ibintu yabohoye muri jewe, ku buryo numva yuko kumbi kwizigamira ni byiza, aho kugira ngo ubone amafaranga uvuga ati ndayabonye, nari maze iminsi nyahiga, ndayakore n'igihe wayakoreye, umva reka nkora ibi. Ariko banyigisha saving, banyigisha kumenya amafaranga nakoresha, banyigisha kumenya amafaranga nakoresha ku mwaka. Nshaka kugurira abana imyenda, atari ukuvuga ngo mpuye n'imyenda mbonye amafaranga ndakoreye madame bana shopping, cyangwa se tugende ku muhazi, oya. Donc banyigisha gupanga gahunda zanjye neza. Uwo niwe Kamoso ugarutse, donc nta kavuyo. Dusoza ikiganiro ndagira ngo ari indirimbo yawe yakunzwe cyane, wajyaga mu ikiganiro mbaraga mu guhimbaza, ntago wajyaga ugenda bakunze ikiganiro batakwemereye ko ugenda utayiririmbye. N'ubundi turasoza aho turirimba kugira ngo baze byawe n'ubundi ari ryarindi rigihari. Nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kuzava he, gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye isi n'ijuru bagenzi, kuko izane gekera abamarayika bayo ngo bandinde, mu nzira zanjye zose bazandamira mu maboko yabo, ngo ntakubiti kirenge kwibuye, kuko izane gekera abamarayika bayo ngo bandinde, mu nzira zanjye zose bazandamira mu maboko yabo, ngo ntakubiti kirenge kwibuye. Ntabari twe tugaragara, ahubwo Uwiteka ahabwa icyubahiro. Murakoze cyane Eddy Kamoso. Murakoze cyane, ndashimira cyane Ukwezi TV, kandi nsaba yuko abakunzi ba Ukwezi mushobora kugerageza kubatera inkunga, gukora subscribe, comment, share, rwose mumenyesha abantu aya makuru meza ya Yesu. Ubwo rero nashimira cyane abanyarwanda n'abarundi, mbashimira cyane kuri support yabo. Support mvuga ni ukunsengera, kumba hafi ku nama zabo, kandi mbashimira ko ari abakunzi bakomeje kuba ari abakunzi batabaye abafana, kuko umufana agukomera amashyi uwo munsi wamushimishije ariko igihe wamubabaje ya mashyi ahinduka inkoni. Rero ndashimira ko abakunzi banjye rwose batambereye abafana, bambereye abakunzi, bamba hafi, abanyarwanda, abarundi, abakongomani, abanyakenya, mwese Imana ibaha umugisha, na diaspora y'abanyarwanda n'abarundi ku isi yose.